Je natangiye njya ahantu ngo gukora casting. Nje gukora casting murirana kagabo narushibiro. Nje namaze igihe kinini mu muziki narayobeyemo. Bane nk'atananijana nahanye. Ako muri filme narageze bibi mwijyane ubu koko igere sport yabereho uriya yari kuza kuba stade mu ruhe rwego. Koko. Wenda bazabikora ariko ni ibintu bisaba ngo mu mwaka umwe ngo stade iraba yuzuye. Hari abantu bajye bakwitiranya n'umugabo witwa Ngaborewe. Njuga. Uramuzi umuzi wiki? Cyane mponza ariko icyo muziho no muvandimwe pe. No muvandimwe koko ibyo akora nibyo nkora aba producer bo mu Rwanda ntago bahagacira abakinnyi babo. Eh waba wenda bakoze haba habonetse nda nibyo 5000 ntugira kuri ko kuvuga ati habonetse 5 hano mureke tubisangire maga fanta basi bishiriraho muri sinema hari ibintu bitandukanye umunsi turi kumwe n'umustar no mukinyi wa filme yatangiriye kera yatangiye yihiringa abenshi barumva ikintu kitwa kwihiringa tumuzi mu mafilme atandukanye ataramenyekanye ariko ubutumwa turabona muri filme itwe iserere tujye kuganira nawe atubwire intumbero ye kwamenya makuru yuko ashobora kuba ariwe unayobora iyo filme isereri aratubwira ese kugira ngo ugere kuri televiziyo byageze gute tubaye ikazi Tony tumenya amazina yitwa nde amazina y'ababyeyi amazina y'ababyeyi murakoze cyane amazina y'ababyeyi ni irakaramaja eme abenshi banze ku izina rya AIME BOY CYONDI BONDO nandi nayandi ngo senze je niko kanyombyanye mwana nimesha amazina eh ni amazina yange nkoresha tangire ku kintu kitwa kuki utangira gukina ibintu bya comedy cyane kubera iki cha bro comedy rero ni imana tu kuko ntago wabyuka ngo uvuge ngo ugiye gukora comedy ngo bikundi eh ni imana iyo bibaye ngombwa ndi kumwe n'abavandimwe inshuti zanjye abajama ndabaganiza bakavuga ati byibura ibintu ni neza ubwo nibwo nkiyo hari nkawo wenda ufite filimu uri kwitegura ituvuga ati rero iki cyondi na nshobora kugikubita iyo inorore ikakibera ariko haba comedy haba ama izindi scene zose irore yose wamo na ikina naribi scene za comedy ubona abanyarwanda bazifata gute babafata nk'abantu bameze gute muri society nyarwanda cyabyo ra mubyeyi ubu hano inzira yose nsigaye maca bamvugiriza induru ako bagasanga byo ndu umuntu muzima ngo babazi ko nyine ngo ubwo ndu umuntu ukunda ibiryo uretse ko nabikunda ariko si cyane ariko noneho hano hanze ibyo nkina mbega wabonaka ari byo nyine bimbamo Tubanze tumenye utangira kwinjira mu gwasinema niye filime wahereyeho byari meze gute nabivuze uko byari struggle cyangwa kwihiringa tu byari meze gute kuri wowe wa mubyeyi we wa mubyeyi ko imana yabikoze imana ubu ngunje mba ndi hano ndimo nyishima abenshi bakabona niso cyakajya ngo ntahantu byavuye je natangiye njya ahantu ngo gukora casting nje gukora casting murirana kagabo narushibiro kitwa ngo patose arumva kaba gatwaye nimero zanje mwiyo casting rero nagiyemo ahubwo filme yako ya mbere niyo nanakinye umbe bitangaje yitwa Marenga nahere muri filme yitwa Marenga none mitangira n'umugisha ntangira kuri filme irimo abastar arimo naringore harimo Didier Kamanzi mane ntwika abo murimo muratwika ubu ngongo mwimanukira nge natwitse kera ndazamuka eh me babishyira ku kamera bwa mbere dusangize ikintu byari bimeze icyo gihe cha bro nge ni nacyo cyanyeretse ko ari imana kuko kuva 2000 kera cyane nahereye mu bintu byitwa gupromoting ibintu by'abahanzi kugera n'abahanzi cyane ntanjya mu bintu by'abahanzi ariko nsanga nyuma narayobye kuko nyigera muri filime ho byaranyoroheye sinigeze ntinya kamera nk'uko abandi njya mbona bigenda nagiye muri nyanjya niyamenya nk'umuntu nyine w'umustar kuko nayo maze igendana nabona ngera na Urban Boys nabanda bangaho ngenda mbabona nageze aho ngaho ndiyemera nanjye muri filime nigira kibamba kandi ari n'ubwa mbere ngiye gukina movie byaranyoroheye ntago byangoye kugerana no buto hari abantu bajye bakwitiranya n'umugabo witwa Ngaborewe Njuga uramuzi umuzi wiki cyane mponza ariko icyo muziho no muvandimwe pe no muvandimwe koko ibyo akora nibyo nkora twigize no gukinana muri za seburikokizo no muvandimwe dora tugasangira ariko nakubeshye nyene no muvandimwe akabeshi baziko tuvukana ariko siko kora kereka wenda nimba byarabaye bya bindi bikaba byamayobera papa gatembera cyangwa mama gatembera ubwo sinzi uburyo nge nabivuga ariko beshi n'ubu ngumbyuke mw'icyo kibazo hariya kuri setano kuko urabona munsanze kuri seti ndi gukina abantu barimo baravuga ati njuga mupfaniki iteka ryose muramwe ibyo bibaza kubwo namaze kubirenga bro namaze kubirenga kuko ni byinshi pe umuse na uwo unakubwira iki umwubaje ngo usa nanje ari ubwa mbere duhuye wavuga iki ukavuga ati mvi ndimwe nawe wabigenza uti ari nkawe jazo turase abantu bakavuga ati wowe usa na cyondi we ntacyurenza
ukihagera aho ngaba akavuga ati usa n'umugabo witwa Cyondo kina film vugisha kuri wabigenza ute utarigeze umubona iwanyu aryayo mutarabanye na rimwe mugahurira mu murugo nari yakire nyene niko kubanda n'ubwandu ntakunde eme hari abantu bagiye banenga sinema nyarwanda wabaye muri Siragozi icyo gihe hari uburyo byari bimeze hari uburyo abantu bavuga ngo filime nyarwanda ni ibiteatre ni ibintu bipfuye urabyumva ibyo bintu ibazo wabonye muri sinema kwa producer ni ibihe ubuse koko nanjye urumva mfite filime ndimo directing ubwo se urumva koko nagiye kukijonda tuve mu mwambaro wo kumuri umu producer yego uko nubimeze aba producer bo mu Rwanda ntago bahagacira abakinnyi babo haba wenda bakoze haba habonetse nda nibyo 5000 ntugira uko kuri ko kuvuga ati habonetse 5 hano mureke tubisangire mu gafanta basi bishiriraho iya bibonye mvuka ari byo gukemeza ibibazo bye mu rugo pe ni nicyo kudaha abakinye baba gaciro umukinnyi aza akakubwira ikibazo nk'urugero nk'ubu ngubo redirector naza akubwira ko buri kuri tere wagiye yongoza ukareka ikintu byibura waduha gacyane nakagati mu gitondo kwa byarushaho kuba byiza ese wanajya akamatoka turuwasa kureba kuva hariya kugera no bingora umuhema kumwirukana none se ubona biterwa n'ubushobozi bukeya ubona biterwa no kuba ataha gaciro uwo muntu we dubwira ikibazo kiba kirimo cha ukuntu mbibona n'ukwikunda bro n'ukwikunda pe n'ukwikunda ukumva ko buri kantu kose ubonye kabarakawe kandi mu byukuri kujyanga ku kantu kabone harababigezemo uruhare ahubwo numva giye twagashyize hamwe aba ari twebwe kuko ubonanye ndu mukinnyi haba ba producer batuyobora haba mbega filime muri rusange umuntu wese haba mu cameraman nta biki twese tugashyira hamwe tugahuriza hamwe tugakora ikintu gifatika to wari tubwiye ikintu kitwa ngo nange nsenge n'umu producer byaje gute wumvishije impano yo kuba mu producer gute tubwi na director urabitugarukiraho wabitangiye gute muri yejare ukuntu byaje rero ni bimwe nakubwiye njye namaze igihe kinini mu muziki narayobeyemo nk'5000 nahanye ako muri filime narageze bibo mwijyane twapanze n'umugabo witwa Mbata abeshi baramuzi dupanga kuko we yarazi ko maze igihe kinini muri filime kuko abantu benshi bagiye banze ndavuga ni rero ngenda ashaka ko dukora filime sibyo atambwira ati twakora filime niyi ati kandi mu byo wakora byose filime kuri kumutwe ndavuga ni nta kibazo ubwo nshaka tutegura casting ibikoresho biba bihari tutangira gutyo nyine ntangira gutyo urumva ntago narimbizi ntago nakemera ngo narimbifite mu burambe ariko aho byakorerwaga narabicunga guko babikora cha bro nyine utabuse cyabwita ubumera nese urumva namusubiza iki bro uziko ushaka kumara umunsi wose ushutinga urumva hakavamo episode imwe nayituzuye bro kubera ikintu filime ni filime uko yabisa kose nta kinamico iba muri filime sibyo icyo nanababwira cyo hari ibigano byinshi nagiye ngo nange mbibasobanurira man urebye ahantu filime yahereye nahigeze ubu ntago bava ngo watinyuka gukora rwose ikinamico muri filime ngo bipfe kukorohera kuko byanze bikunze niyo kinamico babazanye muri filime none se kangutandukanyiriza umva ikintu ngiye mbitekereza ikinamico sibyo n'ugukina umuco utagaragara nyine sibyo utagaragara ku mashusho n'ukuvuga nshobora kuvuga ngo ni ku kibuga cy'indege icyo kibuga cy'indege nta kiba gihari bakagurutse indege nyine muri mu ikinamico ukabyumva ariko filime ngambwira umvuze ngo ni ku kibuga cy'indege n'ese navanga ndi ku kibuga cy'indege ndi muri Nyabarongo ngo surumva bibaho rero ni batandukanye filime ahubwo ni ikinamico aho urwego tugeze rwose n'urwego rwiza ibintu n'uburyohe bayikurikirane kuri Flash TV kuwa kabiri no kuwa kane saa 11 n'igice barebe ahubwo bagenda badukosora ati mukuremo iki mushyiremo iki kuko nibo dukorera ariko bareke kuza babigira nk'aho ari intambara bavanga ibintu ngo ni ikinamico ngo ni iki urumva ubundi dukomeza twizamukire amakosa agaragara atatu agaragara muri sinema nyarwanda harayuzi hari wakoseye bikanga ariko uvuga ati ikintu pe ni ikosa kase bro urumva kuko ibintu uri mu nkoresha ubwo urumva atazanyirukana kandi kose nari kubwiye icyambere ni ikintu kigihe kubahiriza igihe kubahiriza igihe haba kuri twebwe haba kubakinnyi haba nanjye ubwo ndanigara haba nanjye no kumukinnyi igihe ni ikintu kigoye bro wankopeje ikindi nkopeze ikindi musa eme reka dukomeze wenda hari imishinga ugira watubwiye sereri ariko uratubwira ngo hari ukuntu bimeze hari filime wenda uhugiyemo niyo tugusanzeho imeze gute ubutumwa buyirimo ni ubuhe intego yawe ufite mu myaka 5 iri imbere imeze gute murakoze cyane urumva isereri niyo nari ndimo nkoraho isereri yararangiye yarangiye kuri episode ya 32 tutatangira iritwa Cyondi na Jokeri sibyo iyo filime rero ikintu ivuga igaragaza abagabo babiri batumvikana umwe ari indaya undi ari umujura kandi ibintu bibaho none babana mu nzu imwe usibye ko nyine wo Cyondi ari we ngewe ntago ngende uwo mugabo ahubwo naratoraguwe
bandira mwiyo nzu nyene umugabo afitemo abagore benshi hanyine ngagenda nyene nk'umuntu w'agasoresore kawa mu rugo nyene ndee ukuntu nanye nakigenza urumva twa dutanga iki amasomo ku banyarwanda no hanze aho kuntu ushobora kuzana umuntu umugiriye neza ugira ngo umugiriye neza ahubwo akajya gusigarira ku rugo ariko ajya harimo nibindi bintu byinshi ukuntu urubyiruko rugomba kwirinda ibyo byabwenge kudahohotera abana ibyo ni ibintu byose tugenda twigishiza mu filime ya Cyondi na Joker rwose ni filime nziza bazayikurikirana nda yibararikiye hari uruhare rwa leta kuri sinema y'u Rwanda hari icyo nk'umproducer umukinnyi aba yifuza kuba yasaba leta abadukurikiye ni benshi niki ushobora kubwira wenda nk'umuntu ufite mu nshingano akumva ko byibura hari itafari ashobora kongera kuri sinema tukabona sinema y'u Rwanda ari nziza murakoze cyane kumbaza ikibazo cyiza hano natuje ubu buri yunzana mu mwisura y'umukinnyi naye kuba hano nakoze nk'umukinnyi none murazana ibintu by'ubuyobozi nyine nanye nkahita nindura umuyobozi ikintu nasaba leta cyangwa abandi bantu babafatanya bikorwa urabona nk'abahanzi hari ikintu kira kintu rura ruganda rwo kugisenya rujya rukora cyo kuzengurutsa abahanzi mu gihugu hose kikabashyiramo amafaranga natwe leta idufashije cyangwa ministeri dushinzwe kadushyiramo amafaranga ikavuga ati abakinnyi bagiye kujya bazenguruka wenda dufate mu mafilime yose agenda avamo umuntu umwe bagende bazenguruka nabo babereka ibyo bakora bakadushyiramo ako kantu natwe twamera neza bro urabona nyinda yanjye kuko itarahotswe kuko ndenda gupfa se kuki wenda gupfa kandi uvuga ngo sinema y'u Rwanda ni nzima kuki ufite iyo nzara kandi wumva ko ukiri murakina niye passion yawe ituma wenda byibura udakomeza gucika intege njyewe uko nakubwiye filime nyikora nk'umuntu ufitemo imana kuko ari ibintu njyewe nihatirizamo nago nabigumamo najya no guhinga mu cyaro ko guhinga mbona njye ari ibintu byoroshye kuko urahe ngo ugategereza ati nyuma y'amezi atatu nzasarura aba filime yo n'ugukina utazi ko bucya cyangwa uko bwira utazi nuko iyo filime izanasohoka ugakina none rero gituma mvuze ngo ndashonje ntago nconje pe kumbona n'ukuganira sibyo ariko bibaye byiza iyo ministeri ishinzwe filime mu Rwanda ikavuga ati mfashe udufaranga ndushyizemo hari wenda na cyondi naryeho uko nsa gutya naga ariko nakomeza gusa hari giye wazasanga naratukuye narabaye mu metisi ntago yari isura yanjye niyo amafaranga nyine mfite ako yongereye ma ya leta nawe ibaze nawe ibyibaze urabyumva ute tuyeze kuganira ufite business sinzi niba ukikomeje warayihagaritse n'icya gupushinze kumva ko wahita ukomeza mu filime ibyo bindi ukabireka urakoze cyane business yo iracyahari ariko bitewe n'igihe turimo kibibiye nyine bya covid ntago nakomeje hashize nk'amezi atandatu sa nkaho nayiparitse ariko iracyahari nteganya kwisubukura igihe baba baturekuye ariko mu byukuri ntago akora ikintu kimwe mu byukuri ahantu hose leta iriho iratugira inama yo kwihangira imirimo kandi tugahora dukora sibyo nakuvuga ngo nimba nyine na filime wenda nkabonye ibyo bitanu mbijyane mbirire n'ibishiramo umugaruke gukora oya ahubwo ibyo bitanu nimba mbibonye hano nimbijyane mbishyiremo aho gashinga ejo kandi none nshake n'umwana mushyiremo n'abakoremo kandi abone utwo dufaranga uko mbonye utwo dufaranga nawe muhembeho ibintu tugende dufashanya gutyo nk'abanyarwanda twabyumvishe byinshi reka twigire no ku buzima busanzwe irekure noneho sibyo ubundi nk'umukinnyi wa filimi twinjiye none ku buzima bwawe busanzwe iyo uri mu rugo uri umuntu ki kunda kurya iki kunda kwambara gute kugira ngo byibura umuntu amenye ngo aime mu buzima busanzwe mize wakoze cyane iyo ndi mu rugo ngiye nkunda umuziki nkina filime mu Rwanda se cyane mu Rwanda subwo koko mu Rwanda hazamo amarangamutima kuko umuhanzi nkunda ngiye nuko nawe agira gutya kandemera nkunda mico kuko nago najya kuvuga abantu umuntu utagi ubwo se umuntu utari wajya uvuga ati namamagare kuko namuvuga miki Mico the best ni we muntu ufite yanye mu Rwanda sibyo hanze se ubu hanze mane mpfa gushyama ibyo mbonye kuko se ntago najya mu byo kuvuga ngo ba Diamond reka mikino itandukanye hari filime ariko hari indi mikino rugby biki byose football mu Rwanda cyarere mu Rwanda byarivanze buri nakunda umuntu twa Sarupongo byarivanze yagiye za Tanzania ikipe mfana Rayon Sports yo nawe nyanyihisha pe nkunda Rayon Sports ni ibintu byizanye nyine mbisanga aho nkunda Rayon Sports kabisa sada tumufata gute kuri wowe bimeze gute wamufata gute bro njye ubundi mu buzima nanga umuntu ubeshye ni umuntu w'umugabo kuko abantu bose nuvuga mushima ngo yakoze ngo yagaragaza ishinga ibibazo n'ibiki n'ibiki ariko mwana nk'umuntu akavuga ngo tugiye gusinyisha uyu mukino ngo haje ngungu umuntu ugategereza ngo tuzubaka stade bro ubu koko igere sport yabereho uriya yari kuza kubaka stade mu ruhe rwego koko wenda bazabikora ariko ni ibintu bisaba ngo mu mwaka umwe ngo stade iraba yuzuye koko stade koko urumva ari byiza koko kubibeshya abanyarwanda koko
Nora nahise mbabara. Nuko nyine ni umuntu w'umugabo kuko ari byo yakoze ntari gukora. Ariko nawe nyine buriya ntago yakoze neza cyane kuko yaba yarakoze neza cyane ari kuba kiriho. Yego. Imi dusoza hari ubutumwa ngiyewe ngiye kuguha urugari. Sinzi ubutumwa uri bugenere hari byo nakubajije. Hari nibyo ushaka gutambutsa ku Banyarwanda. Nushaka kubivane hano bigeze hano ariko wire kure tu. Urakoze cyane. Ikintu cy'ambere no kudushyigikira mu byo dukora kuko duhari kubera abadukurikirana banyakubahwa nyakubyara mubyaje nka rwose muturemere tumere neza mu dusengera imana kuko nta kintu twagera imana idahari kandi munadushyigikire mukurikirana ko ga filme gaca kuri Flash TV kuwa kabiri no kuwa kane saa 11 n'igice nge nitwa Cyondi mu nkurikirane ku mbuga nkoranyambaga ni AIME BOY ahantu hose Instagram na Facebook bindi imana iduhana umugisha bro urakoze cyane namwe murakoze mubyeyi sawa.